aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye, aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye, aracyaruhura abarushye Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye, aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye. Haleluya, haleluya. Aracyaruhura abarushye Yesu, aracyakiza imitima Yesu, aracyaburanira abantu we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye, aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye, aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye. Haleluya. Karame, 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 karame. Shimwa Gorogota. Aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye, aracyakiza abarwayi Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye, aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye, aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu wanjye. Narakubonye Mana, narakubonye Mana, narakubonye ukuboko kwawe, narakubonye Mana, narakubonye Mana, narakubonye Mana, narakubonye ukuboko kwawe, narakubonye Mana. Haleluya, torero ry'Imana. Cha cha cha. Narakubonye Mana, narakubonye Mana, narakubonye ukuboko kwawe, narakubonye Mana, narakubonye Yesu, narakubonye mbyara, narakubonye ukuboko kwawe, narakubonye Mana, narakubonye Mana, narakubonye Mana, narakubonye ukuboko kwawe, narakubonye Mana. Ineza ye, ineza ye, narayibonye ababisha bangose. Ineza ye, ineza ye, ineza ye, ineza ye, narayibonye ababisha bangose. Ineza ye, ineza ye, narayibonye ababisha bangose. Urukundo rwe, urukundo rwe, amahoro ye n'uburinzi bwe, yewe narabibonye ababisha bangose. Ineza ye, ineza ye, narayibonye ababisha bangose. Ineza, haleluya, haleluya. Ineza ye, narayibonye ababisha bangose. Ubwira abanzi bawe bicecekere, inzobo bacukuye baziteremo insina. Bwira abanzi bawe bicecekere, inzobo bacukuye bazihingemo insina. Nyembaraga ye, ni nyembaraga ye, ni nyembaraga ye, isezeranye irasohoza. Ni nyembaraga ye. Amina, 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 amina. Haleluya, haleluya. Ni nyembaraga ye, ni nyembaraga ye, ni nyembaraga ye, isezeranye irasohoza. Oh, ni nyembaraga ye, ni nyembaraga ye, ni nyembaraga ye,
nukuri isezeranye irasohoza yo isezeranye irasohoza Imana isezeranye irasohoza shima isezeranye irasohoza Imana isezeranye irasohoza oh isezeranye irasohoza oh isezeranye irasohoza oh isezeranye irasohoza Imana imbaraga Imana imbaraga Imana imbaraga imbaraga zawe zamanutse zaje gukiza Imana imbaraga Imana imbaraga imbaraga za Yesu zo ku musaraba zikiza ubumuga zikiza abarwayi haleluya karabaye yehe haleluya haleluya torero ry'Imana Imana imbaraga Imana imbaraga imbaraga zawe zamanutse zaje gukiza zaje gukora imbaraga zawe ngizi zaje gukora zaje gukiza Imana imbaraga Imana imbaraga Imana imbaraga imbaraga zawe iyo zimanutse abarwayi barakira ababyeyi bakabyara ingumba zigatwita ibigo bikishyurwa bitangaza bikaba Imana imbaraga Imana imbaraga haleluya haleluya oh haleluya iye yatubambiye amahema yatubambiye amahema atubambira amahema uwo mwami nahimbazwe yatubambiye amahema yatubambiye amahema yatubambiye amahema uwo mwami nahimbazwe yo yatubambiye amahema ababyeyi barabyara atubambira amahema abana bariga atubambira amahema mu mujyi wa Kigali haleluya uwo mwami nahimbazwe yatubambiye amahema yatubambiye amahema yatubambiye amahema abarwayi barakira yatubambiye amahema turiga turaminuza atubambira amahema duhabwa ku mitungo yatubambiye amahema abanzi baratubura atubambira amahema none dore uko dusa yatubambiye amahema dukira abagome atubambira amahema mwami Imana nahimbazwe Uwiteka nahimbazwe aho urubivuge Uwiteka nahimbazwe Imana yanjye Uwiteka nahimbazwe haleluya Uwiteka nahimbazwe mwami Imana nahimbazwe nikundira kwibera mu mahema yawe amahema yawe Mana ni meza nikundira kwibera mu mahema yawe amahema yawe Mana ni meza nikundira kwibera mu mahema yawe amahema yawe Mana ni meza nikundira kwibera mu bikari byawe amahema yawe Mana ni meza kundira kwibera mu mahema yewe nikundira kwibera mu rusengero nikundira kwibera hivugira nikundira kujya Imana ivugira nikundira kwibera mu mahema kuko nahaboneye ibisubizo byose nashakaga nikundira kwibera mu mahema yawe amahema yawe Mana ni meza nukuri amahema yawe Mana ni meza rita ko terebo
amahema yawe Mana ni meza, nukuri amahema yawe Mana ni meza. Yo, amahema yawe Mana ni meza. Nibyo nibyo. Yo, haleluya. Nikundira kwibera mu mahema yawe, amahema yawe Mana ni meza. Nikundira kwibera mu bikari byawe, nikundira kwibera imbere yawe, nikundira kwibera ku karago ngapfukama nkagutakambira nkavuga ko wera, nkavuga kuri Elishadai, Elohimu, Adonai, Sabaota, Jehova Rafa, Jehova Nisi. Ndabikunda kwibera mu mahema, ibitanga amahoro. Iyo turiyo nta muntu dufatisha ngo atubone, jewe ndabikunda kwibera mu mahema yawe Mana yanjye. Amahema yawe Mana ni meza, no kuri amahema yawe Mana ni meza. Oh, amahema yawe Mana ni meza, amahema yawe Mana ni meza. Amahema yawe Mana ni meza. Aho tutekerebo aho. Amahema yawe Mana ni meza, nukuri amahema yawe Mana. Haleluya, torero ry'Imana. Oh, amahema yawe Mana ni meza. Yo, amahema yawe Mana ni meza. Yo, amahema yawe Mana ni meza, nkunda kuyabamo. Amahema yawe Mana ni meza, abamo ibisubizo. Amahema yawe Mana ni meza, amahema yawe Mana ni meza. Amahema yawe Mana ni meza, nukuri amahema yawe Mana ni meza. Nimumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana. Mumvugire ngo Imana, Imana yo kabyara, Imana itanga urubyaro, Imana itanga agakiza igakuraho igisuzuguriro. Ngwino bimfashe tubivuge. Mumvugire ngo Imana, bivuge Satana babare. Mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana. Abagabo namwe muze, mumvugire ngo Imana. Ababyeyi muze mwese, mumvugire ngo Imana. Muze mumfashe tubivuge. Mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana. Imana yo kabyara, Imana yatuvuye umwaku ikadukuraho igisuzuguriro. Mumvugire Imana, Imana itanga agakiza, Imana itanga akazi, Imana igira neza, Imana yakujyanye i Burayi, Imana yakubakiye inzu, Imana yaguhaye imodoka, Imana iguha ubuzima, ikuvana kwa muganga. Imana ngwino mumvugire ngo Imana. Mumfashe musa tubivuga. Mumvugire Imana, Imana igira neza, ishobora byose. Mumvugire ngo Imana. Mumvugire ngo Imana, Imana Elishadai, Imana Jehova Rafa, Imana Jehova Nisi, Imana Adonai, Imana ishobora byose. Ni igiti cy'inganzamarumbo n'isambu itarumba, ntitebira tebuka nitindira tabara, ivugira hejuru igakorera mu isi, ibera hose icyarimwe. Muze muyivuge, muvugiye Imana. Abayiringiye tumeze nk'umusozi utabashika kunyeganyega. Mumvugire ngo Imana. Mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana pe. Nibyo, abo yakoreye ubukwe muze mwese, abambaye agatimba muze muyivuge, abo yahaye abahungu n'abakobwa muze. Abo yahinduriye amazina muze,
tuyitaramire. Aha, mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana. Aha, aha, ni mucyate igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu, muze tuyitaramire. Abashyira mu gaciro ibyo yabakoreye nimuze tuyitaramire. Mumvugire ngo Imana pe, mumvugire ngo Imana. Abari mu Bufaransa mumvugire ngo Imana, abari muri Canada mumvugire ngo Imana, abari Nairobi mumvugire ngo Imana, abari Australia mumvugire ngo Imana, aba muri Sweden muri hemuze mumvugire ngo Imana, Belgique muze mumvugire ngo Imana, mumvugire Imana, mu Budage mwaje muze mumvugire ngo Imana, Kampala muze namwe mumvugire Imana, mu Rwanda namwe muze mumvugire ngo Imana, muze mumvugire ngo Imana, mu Busuwisi namwe muze mumvugire Imana. Imana itanga ibiryo, Imana itanga agakiza, ihindura amateka, ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Muze mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana. Aha, haleluya toketaya, mumvugire ngo Imana pe, haleluya totekerebo, mumvugire ngo Imana pe. Shima, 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 ha topeko sayiregerebo, mumvugire Imana. Abagabo mubihamye neza, urubyiruko namwe muze, abayishuriye mu kaminuza mumvugire Imana, abafite perimi mwikofe mumvugire ngo Imana, abafite ibyangombwa by'ubutaka mumvugire ngo Imana. Ha mumvugire ngo mumvugire ngo Imana. Haleluya, shimwa Gorogota. Haleluya, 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 haleluya. Shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa Yesu. Izina ry'Uwiteka rishwaza ibirimi by'umuriro, izina ry'Uwiteka rirakomeye, izina ry'Uwiteka rirakora. Mwiyumve mikaze umuntu wese ugeze hano, ugeze ku gicaniro cy'amasengesho aho Imana ikorera, nitavuze ibiri gukora, ariko haranavuze biraba, niko muririmbyi yavuze, yarafashijwe aravuga ngo Mana waravuze biraba, utegetse birakomera. Mana waravuze biraba, utegetse birakomera. Mana waravuze biraba, utegetse birakomera. Mana waravuze biraba, maze utegetse birakomera. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndashaka bwakure ukava mu buzima bwanyu, ukava mu bana banyu, ukava mu mushahara yanyu, ukava mu kuzihinduranya amazu, mu guhinduranya abakoresha, mu guhinduranya ibigo. Umwuka w'uruzerero wagufashe mu rwego uhinduranya naho ukorera. Umwanya umwe uravuga ngo nkora iki, undi ngo nkora iki. Ejo ucuruza inyanya, saa saba ugacuruza intoryi. Ubwo ni umwuka w'uruzerero wagufashe, byose biranze. Bati acururiza hejo, batacururiza bahagera bati yarimutse acururiza, naho umwuka w'uruzerero wateyemo. Uyu mwuka w'uruzerero ngiye kukura ku buzima bwawe katika jina la Yesu. Ndumva Uwiteka agiye gukora ikintu kidasanzwe. Uyu mwuka agiye kumenagurika, imbaraga z'Uwiteka zamanukiye muri iri teraniro. Izano peregere bosaya, ibi bintu birarangirira kuri no tariki byandike. We wari warazahajwe n'umwuka w'uruzerero,
birarangiye. Ibaze kugeza ubwo umwuka w'uruzerero gufata saa sita urivuza muri dispensaire, nyuma ya saa sita ukajya muri prive, kandi ubwo ntiwanyweye imiti ya mbere ngo yange, naho hinjiye umwuka w'uruzerero utamenya. Ejo bakurangiye n'uwa kinyarwanda byose uvanzemo ngo mujye mukizwa ariko mumenye ubwenge. Ejo bakurangiye ibindi bitaro, ejo bakurangiye undi muganga waje, naho harimo kata uruzerero rwakwatatse rwahinduye systeme. Ndamenagura umwuka katika jina la Yesu. Ndatatanye imbaraga yakwatatse yaje gahoro, imbaraga yagutangiye mu cyaro ugeze no mu mujyi iragukurikira, imbaraga yaje rwombi igera no mu bana, imbaraga yaje rwombi gusanga no mu kazi, iraza rwombi gusanga naho ukodesha inzu zo kubamo, iragukurikira naho ukodesha izo gucururizamo. Uyu mwuka ndawushenye katika jina la Yesu. Uyu mwuka ndawushenye mu izina rya Yesu. Hano hari umuntu wacuruje arataha, Imana inyeretse yacuruzaga inkweto biranga, arangije arahambira ziri mu rugo n'ubu ndaziruzi. Buri munsi abavuga ngo bizahari igihe bizacamo, hari igihe bizacamo. Nukuri n'umwuka w'uruzerero urimo abadayimoni mu rwego rwo hejuru wakweretse ko byanze. Dayimoni yitwa Munanizi agukura ku iseta n'ikimenyi imenya abantu bayicururizaho bari gukora. Uyu mwuka ndawushenye, ariko Imana iranambwiye ngo igukweho uwo mwuka, uwo mwuka irawushwanyaguje igutandukanije n'icyo gicaniro. Niko Uwiteka Nyiringabo avuze. Ndasenya ibintu byose Satani yubatse ku buzima bwawe, wewe wateraniye hano kuri iki gicaniro, wowe Imana yararitse kugira ngo uze wakirize imbaraga zo kwinjira. Ndasenya ibintu byose byubatswe n'umwanzi, ibyubatswe n'intege nke zawe, ibyubatswe n'icyaha wakoze. Ndasenya iki cyaha. Ndumva Imana iri kumbwira ngo abantu mwaguye mu byaha by'ubusambanyi, abantu mwaguye mu byaha byo gusomana, harimo n'abantu bakwemo indano, harimo n'abantu bagambaniye abandi ku kazi, harimo n'abantu babeshya bakanabikora. Ndumva umwuka ambwiye ngo mubanze muce bugufi mbasengera isengesho ryo kwezwa. Si ngombwa ko wiyandika cyangwa ngo uzamure ikiganza ahantu rubihamisha ikimenyetso cyo guca bugufi. Abagore mwaciye abagabo banyu inyuma mwezwe, abagabo namwe nuko mukizwe, mupfukamira Imana, mwaturira Imana, mwaturira Imana. Abantu basubiye inyuma, abantu baguye, abantu muri kunywa inzoga mwarangiza mukaza gusenga, abantu bazahajwe n'icyorezo cy'itabi. Umuntu wese wakoze icyaha akumva kweri nawe ubwe cyamuteye isoni, akubitira Imana iva ahantu aherereye. Twohereza imbabazi z'Imana, twohereza ikimenyetso cy'imbabazi kikuzeho aka kanya. Ndabaturaho imbabazi. Maraso ya Yesu nabeza batunganye. Mwakira imbabazi. Haleluya, mwakira imbabazi. Amaraso y'Uwiteka toteregerebo, mwami nyiribihe wapfuye akazuka nabagaragareho mu izina rya Yesu. Akira imbabazi, akira imbabazi, akira imbabazi, akira imbabazi, akira imbabazi. Ubihamishije gupfukama no guca bugufi no kwezwa, akira imbabazi. Witeka agukweho urubanza, agukweho urubanza, agukweho urubanza. Niko Imana ivuze. Hano hari umuntu imiryango yirukanye, ni imfubyi pe, ni imfubyi, ariko imiryango namwe Imana ibababarire. Mwarakoze ubugome, mumvuze ko muri abagome sinaba mbeshye. Uyu mwana w'imfubyi mwirukanye afite imyaka 21 ari hano, akunda no gusenga. Barakwirukanyura n'abiceceka banga kubibwira abandi bo muri famiye bazi kukiba aho ngaho. Hari kumva ikintu Imana ivuze igiye kuguhoza, igiye kuguhoza we. Imana iguhaye umuryango ugiye guhagurukiramo ujya mu rugo rwawe. Uzaba umuntu ukomeye. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo uzaba umuntu udasanzwe, uzatera imbere. Abantu bose baguhemukiye bazaguhakwaho kandi bazaza aho uri, niko Uwiteka avuze. Hano hari umuntu ubyimbye amaboko, abyimbye ahaharana murya ibikonjo, abyimbye ibikonjo. Ni indwara pe, nawe ntazi ikibitera, ariko ni indwara igiye gukirira muri iri teraniro. Biranakurya, uretse no kubyimba birakurya kandi bikurya bitonekara. Iyi ndwara ntuzi yariyo, unywa imiti byimbura ejo bikagaruka. Ariko mva ijambo ry'Uwiteka riravuze ngo akira ubuzima. Imana iragukijije, Imana iragukijije, niko Uwiteka avuze. Haleluya, haleluya. Hano hari umuntu wishyuye umuryango wo gukoreramo, umuryango wo gukoreramo bahita bawumwambura baramudeturuna. None urimo uraburana, ikigaragara uri mu bunabatsinde, ikigaragara uri bunabatsinde pe. Ariko baraguhitishamo ibintu bibiri: kuguha umuryango cyangwa kugusubiza amafaranga.
umva inama Uwiteka kugiriye, wakira amafaranga yawe ujye gukorera ahandi, kuko Imana ntabwo ishaka gukorera aho hantu, hari izindi mbaraga, aho hantu hakore wahura nahora. Wakira amafaranga yawe rwose bayaguhe, ujye gushaka ahandi ukorera. Imana niyo yabiteye, niko ivuze, ntubabare, niko Imana ivuze. Repekosha iregerebo. Ndasengera abantu bavutse muri uku kwezi kwa gatanu, mwakira imbaraga, mwakira intsinzi n'iterambere katika jina la Yesu. Amaboko y'Uwiteka bazo muri uku kwezi ko kwinjira, mwinjire mu bintu bidasanzwe. Ndashaka gusengera abana bagiye gukora ibizame bya leta, abana bagiye gukora ibizame, abari hano mube hafi, abadahari mu bizerere. Wowe ufite umwana uri ku ishuri yitegura gukora ikizamini cya leta, mwigire hafi aho ngaho, mukubitira Imana ivi. Abari aho ngaho mukubitira Imana ivi, kumupfukama aho ngaho. Imana igiye kumanura icyo bita dopere gerebo, icyo bita igira hino. Ntabwo bakubona nkurambikeho ikiganza, igira hino cameraman ahungishe. Yego jyana ahungisha. Yes. Ndashaka kukurambikaho ikiganza mu izina ry'abantu bose bateranya. Ndashaka kubahesha amaburuse, mujye Canada, mujye guhabya bariya abantu bafite uruhu rwera, mujye kubahabya bakuka imitima, mujye kubakura imitima. Imana ivuganye namwe, impaye ubu butware n'ubushobozi bwo kubahesha amaviza. Ndamanura amaviza y'ibihugu biremereye retekerebo, amaviza do peregerebo saidekeye reshandotaye, amaburuse retekerebo y'ibihugu biremereye. Abana b'abahungu n'abakobwa bagiye kwinjira mu bizamini bya leta, ndahagarika y'umumarayika, mpagararanye yo na marayika, mpagararanye yo na marayika ushinzwe amasomo. Ndategeka isomo ryose kumvira, ndapikotaya, ndahanura intsinzi mu rwego n'abakosora bizabacanga, bazibaza uburyo abana bose batsinze ku manota menshi. Mamagaye icyitwa intsinzi topereke ritakasando perebo. Mamagaye icyitwa gupfuka, ukosora yibaza ibyabaye, marayika ushinzwe guhagararana nabo ninjire. Haleluya. Retekirebo. Nibwo mpagaritse n'indwara ziri kubototera, nibwo mpagaritse n'ibyorezo. Aba bana bakinjira, marayika w'Uwiteka zinjirane nabo, bakijya ku makompiyuta, bagifata impapuro, bagifata amabike. Hazaza ubwenge batigeze bagira, hazaza ubwenge. Ndamanura ubwenge, ndamanura ubwenge. Ndumva Imana iri kumbwira ko abana benshi bazatsinda kandi bakabona amaburuse. Amaburuse ari kumanuka menshi, ndabona amaburuse ari kumanuka menshi cyane. Imana iri kumbwira ngo abana benshi bazatsinda mu rwego rwo hejuru. Intsinzi iramanutse, mwakira intsinzi. Haya setekerebo, mwakira intsinzi, ni Uwiteka avuze. Haleluya. Umwana wese zana ikiganza wandikisha, umwana wese afata ikiganza yandikisha. Uwandikisha imoso ayifate, uwandikisha indyo ayifate. Tugiye kwinjiza ubutware mu kiganza, tugiye kwinjiza icyitwa imikoranire n'Imana. Haleluya. Nujya kwandika i kandi hakenewe a, hazahite hazamo a. Pere bosaya ndepikotaya, mbaraga z'amaraso ya Yesu, mwuka wera de porgerebo yinjira muri iki kiganza. Izi ntoki zifata ikaramu, izi ntoki zifata mashini. Mwuka wera kotaye bekirebo, ayobore de paizeregerebo, ayobora intambwe, mwuka wera ayobora intambwe zanyu. Haleluya. Mwakira intsinzi y'amaraso ya Yesu. Haleluya. Shabiko saya. Nanjye aka kanya mpagaze aho muzakorera, ndahageze. Mpagaze aho muzakorera, mpagaze ndi umushumba, mpagaze ndi umuhanuzi kazi, mpagaze ndi mu butware, ndi muri autorite. Ndahagaze muri iki cyumba. Wa mwuka utera ubwoba ndamenagura katika jina la Yesu. Wa mwuka utera gususumira ndamenagura katika jina la Yesu. Wa mwuka utera abantu ubwoba Chahora katika jina la Yesu. Yaba daimoni bazinduka baza kuzunguruka aho abana bakorera. Babazimu baza guhagarara mu marembo, babazimu baza kuzunguruka.
noza ntumwa z'abarozi ziza kumenagura nanjye ndamenaguye katika jina la Yesu. Ndazunguruka ibyumba nebe bazicaraho ndazisengeye nzirambitseho ibiganza. Ameza bazandikironya rambitseho ibiganza katika jina la Baba. Zetekere bosa idekeye ibirenge by'abaho bizakandagira bahagarara n'imbaraga z'amareka Uwiteka. Ndahamagara imbaraga z'Uwiteka, ndahamagara ubushobozi bw'Imana, ndahamagara ubushobozi bw'Imana. Ritakatare bosaya. Baba daimoni baza kuriganya umwana akibagirwa cyangwa asoma ijambo ntaryumve. Katika jina la Yesu, ijambo ryose rizabagwa mu maso mbahesheje kuryumva. Ijambo ryose muzasoma mbahesheje kuryumva, kuva ku kizamini cya mbere kugeza ku cyanyuma mbahesheje kubyumva. Katika jina la Yesu, mbahesheje kubyumva mu byakire, mbahesheje kubyumva mu byakire. Mwakire intsinzi muitahane, mwakire intsinzi muhembwe, mwakire leta nayo ibona intsinzi mu bana b'igihugu. Katika jina la Baba. Retekerebo. Haleluya, haleluya. Mukomere Imana amashyi menshi cyane kubw'ibintu Imana ikoze. Abana bagiye kubatungura, nabo bagiye kwitungura. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Gorogota, shimwa. Ndumva imbaraga z'Uwiteka zaje gusikotaye bokerebo, gusiba imva. Imana iri kumbwira kuri gusiba imva. Imana iri gusiba imva. Imana iri gusiba imva. Imana ikweho urupfu muri iri teraniro. Imana ikweho urupfu, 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 Imana ikweho urupfu. Ndagira ngo mukanya nsubire muri aho bazakorera ibizamini tubanze twakira amashimwe. Hari umuntu hano wanditse ishimwe ejo twasengeye abantu usoza, kuko tuva hano dukomeza tujya kuri Zoom. Ndafite ubuhanuzi manange we ngiye kuguhanura muri Bibiliya. Nimba utafite ikibazo ugiye kumva, Mana dore biraje. Mfite ubuhanuzi bw'ibintu bishya. Bageze bugufi bw'i Yerusalemu, abagi Betifag ni Betaniya ku musozi wa Elayono. Atuma babiri mu bigishwa, atuma babiri. Burya umuntu agira babiri, agira batuma bakagenda. Na Yesu yagiraga abantu bamufasha. Arababwira ati mujye mu kirorero kiri imbere yanyu, mukihagera uwo mwanya muri bubone icyana cy'indogobe kiziritse kitigeze guheka umuntu. Mukize ture mukizane. Komeza dusome ariko itegurana ugiye kuzitura igisubizo kizana. Mukize ture mukizane. Ndaje mbabwire itegeko rigiye kugutegeka kujya kuzitura ukazana. Urayizitura mukagera nshashe imodoka pe 0 km urayizitura. Cyana cy'indogobe kitaraheka. Inzu urayicaramo, inzu itarajyamo umuntu. Ndaje nkubwira uryo Uwiteka aje kubwira ibintu bitari bikuburirana. Kandi nihagira umuntu ubabaza ati niki gitumye mukora mutyo, mumubwire muti databuja ni ugishaka. Nuko mwanya aracyohereza hano. Ariko akakanu karakaze, mumubwire ngo databuja ni ubisha. Ubundi Yesu ni ushatse ko dutunga ibintu bishya, ni ushatse ko tujya kuzitura ahantu bimaze iminsi biziritse. Baragenda basanga icyana cy'indogobe kiziritse ku irembo mu nzira, barakizitura. Ariko mugiye kuzitura biri ku irembo mu nzira, biri no mu nzira. Haleluya, haleluya. Ndafashijwe tera, haleluya ntuza we. Bamwe mu bari bahagaze aho barababaza bati niki gitumye muzitura icyana cy'indogobe? Umva uko basubije ariko. Niki gitumye muzitura icyana cy'indogobe? Umva igisubizo babashubije. Nabo barasubiza nkuko Yesu yababwiye, barabemerera. Umva itegeko turasorejaho. Donc barabemerera kuko binyuze mu itegeko. Hari ibintu byanze ngo bashorera icyana cy'indogobe bakigezaho Yesu ari abagiteguraho imyenda yabo akicaraho. Data we ndafashijwe. Ngo barabemerera kubera ubitegetse, kandi ubitegetse ntavuguruzwa. Ubundi iri jambo ryategetswe n'umwami Yesu yuko uhawe igisubizo cyawe gishya, yuko cyari kinaziritse. Ariko uza kunyumvira we, cyari kiziritse. Donc igisubizo cyawe kirahari, cyaza gutasa kiziritse. Kubu ngubu habayeho kujya kukizitura. Ubu si imodoka yari kuza gutiziritse, iri shuri ryari kuza gutariziritse ntu.
byari kugenda gute se? None ko byari bizirikiye hese? Hari igihe biba bizirikiye no mu rugo rwa Ntusi, hari igihe biba bizirikiye no ku mukonikoni, hari igihe biba biziritswe n'amaboko atarekura. Ariko aya maboko yabiziritse habonetse itegeko ry'ubizitura atahakandagiye, ahubwo akagutuma. Amina, haleluya. Aravuga ati genda, mugende hariya mu kirorero, hariya genda hariya muziture. Icyana cy'indogobe kirahari kitaraheka, mukizana icyo kitaraheka mukiziture kuko kiraziritse. Mutitaye ku wakiziritse, mutitaho kiziritse, mutitaye kuri nyiracyo, mutitaye kuko kingana, mutitaye ku magambo bari bubabwire, kuko bari buvuge bati icyo cyana cy'indogobe mu kijyanye. Mubabwire ngo ni Yesu ukidutumanye. Bumvise ko ari Yesu bivuze barakizitura. Hari icyo bita kumvira icyo Umwami Yesu avuze. Igisubizo cyawe aho kiri, cyumviye Yesu. Haleluya. Amina. Igisubizo cyawe aho kiri, cyumviye Yesu. Haleluya. Igitangaza cyawe aho kiri, cyumviye Yesu. Zana igitangaza cyawe. Muri aya masengesho tugiye kuzana igitangaza cyacu. Niko Imana atakoterebo, niko Imana ivuze igitangaza turakizanye. Icyo Uwiteka yavuze ariko bakaba baragikubise ikiziriko, dore Uwiteka azanye igitangaza cyawe. Ngiki kiraje. Shimwa Gorogota, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Roteketerebo sandota izenekerebo shayeregerebo. Amina. Tuterekerebo. Tugiye kubasengera, tugiye gusenga. Dore Uwiteka Nyiringabo akuzana igisubizo kikiri gisha. Mwitegure kwa kibintu bisha. Dore Uwiteka bategetse kwinjira aho ibisubizo byanyu biri. Mwinjire aho biri. Mu mwuka birakora. Ibi bintu ntukabipinge. Ese jye ubigerageza urori. Uwiteka gutegetse kwinjira aho igisubizo cyawe cyari kizirikiye. Mu buryo bw'umwuka tugiye kwinjira aho kizirikiye. Tugiye kuzitura, tugiye gusenga isengesho rizitura. Tugiye kuzitura kampani yawe, tugiye kuzitura ikigo cy'amashuri, tugiye kuzitura akazi, tugiye kuzitura iterambere, tugiye kuzitura imodoka, tugiye kuzitura amafaranga, tugiye kuzitura. Haleluya. Amazu zitura birahari, biri aho hafi mu kirorero, ariko byari biziritse. Ariko tugiye gusenga isengesho rizitura katika jina la Yesu. Ndagusengeye waterane hano kungana kose, aho utuye hose, uherereye hose. Senze isengesho rizitura igisubizo cyawe cyari kiziritse igihe kinene. Habonetsemo ikiganza cya Yesu, habonetsemo itegeko, ariko Yesu agutungira agatoki aho icyawe kiziritse. Zitura mahirwe yawe, zitura iterambere, zitura akazi katika jina la Yesu, zitura diplome yawe, zitura zitura parisera, zitura inzu, zitura igisubizo cyawe. Senga zitura irikotaye biko hargerebo shaidekeye, zitura amahirwe utigeze ubona, zitura akakazu, ziture harekosite kerebo shaidekeye, zitura ingendo zawe z'umugisha, zitura katika jina la Yesu. Zitura dore Uwiteka Nyiringabo arakoze, zitura dore Uwiteka Nyiringabo aremye ibidahari birabaye, zitura katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Urakoze Mwami w'abami, ndagushimiye kukora kandi ugakora ibirenze. Mu izina rya Data wa twese Umwana n'Umwuka wera. Amina, amina. Mukomere Imana amashyi menshi cyane, turayishimiye.